Iduka tujya mu makuru. Ubushinwa bumaze gufata hasi no hejuru mu bijyanye na bombe za nukiriya. Iki gihugu mu busanzwe ni igihugu cyari gito cyajyaga cyerekana mbega mu mibare y'ibihugu bifite bombe za nukiriya, umubare wazo cyerekanaga bombe 350. Uyu munsi rero amakuru yasakaye isi yose, ndetse akaba n'ubu ngubu agisubirwaho cyane, ni uburyo gusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuhagera ndetse mukaba mwamaze no gufata inyakiramajwi zanyu. Ikaze rero bamwe muri bashyashya mukihagera mudukandire subscribe hanyuma twikomereze. Abasangwa namwe mugerageze mudusharingire kuri aya makuru ageze kuri social media zanyu zose mukoresha, muzamugeze neza cyane. Tuzindukanye cyangwa se twiriranywe twerekeza za Musanze, mwibuke muce muri gare ya Musanze ahitwa La Victoire muhahe, hanyuma Jean Claude arabakira neza ubundi rwose n'ubutaha mugaruka tujya mu makuru. Ubushinwa bumaze gufata hasi no hejuru mu bijyanye na bombe za nukiriya. Iki gihugu mu busanzwe ni igihugu cyari gito cyajyaga cyerekana mbega mu mibare y'ibihugu bifite bombe za nukiriya, umubare wazo cyerekanaga bombe 350. Uyu munsi rero amakuru yasakaye isi yose, ndetse akaba n'ubu ngubu agisubirwaho cyane, ni uburyo kuri ubu ngubu Ubushinwa byatahuwe yuko ubu ngubu bugeze muri bombe 450. Izi nkizi zahungabanyije cyane ibihugu nk'Ubushinwa, Amerika n'ibindi bihugu bigiye bigira bombe za nukiriya ku muvuduko Ubushinwa buriho, ndetse ni nabwo bwahagarariye bwose ibihugu byose byo muri Aziya, nibwo bwose bwaje ku mwanya wa mbere bwigerageza. Bigaragara yuko nukiriya za China ziyongera umunsi ku wundi. Ubwoba rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite kugeza uyu munsi, ndetse n'ibindi bihugu bifite bombe za nukiriya, ni umuvuduko Umushinwa afite mu gukora izi bombe za nukiriya. Uburyo bavugaga yuko umwaka utaha ushobora kwisanga bakubise 1,000,000. Ibi rero nibyo rwose bihangayikishije bihugu byinshi harimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yuko ibihugu bisigaye bifite bombe za nukiriya, umuvuduko bariho bakora bombe za nukiriya birashira isi mu kaga, bitewe n'ukuntu ibihugu bitakoraga bombe za nukiriya nyinshi, ubu noneho baratubura barakora nyinshi cyane. Ibi ngibi rero nibyo rwose ubona bikomeje kuba ikibazo gikomeye cyane. Ni inkuru zagiye zisubira cyane mu bitangazamakuru, bakomeza kwibaza cyane ku Bushinwa, ndetse abandi bagatangara cyane babona yuko Ubushinwa rwose bumeze nabi mu bijyanye na bombe za gisirikare, mu gisirikare, mu bintu byinshi, yaba na ekonomi. Ubushinwa ari kwirukanka cyane kandi ari rwose arimo arakompeta na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urebye abo bantu babiri nibo bahanganye cyane cyane kuri iyi si ya rurema. Amerika irabizi yuko umuntu bahanganye hari Umushinwa kugeza ubu, nayo rwose yagize gutya ejo bundi isohora ingengo y'imari ikomeye cyane, $2 trillion z'amadolari, izifasha Pentagon yababwira iti nimwubake igisirikare, mukore ibintu byose igisirikare gikeneye, ibikeneye byose kugira ngo tugerageze gukubita hasi Umushinwa ukomeje kuzamura amatwi ari kugerageza gushaka guhangana ndetse n'Abanyamerika. Amerika izo $2 trillion yarazirekuye, ariko urumva kuko yabuka amafaranga ndakakuroga ari menshi cyane. So ayo niyo rero niyo makuru twazindutse tubona akomeza gucicikana cyane agaruka ku Bushinwa, ukuntu berekanye bombe za nukiriya basanga rwose bamaze kurenza 350,000,000 ibintu rwose byakanze isi mu buryo bugaragara, mu buryo buteye ubwoba. Bikanze pe, wakubwira ko batikanze yaba ari umutubuzi. Reka dusubire mu kanya twese atubwira tukumva.
akavuga ati murava hano mugende mugarukiraho professeur wacu uranje kutubwira hano Dr. Dukunda avuze tukwemera ibirometere tukabibarira kuri bote tukava hano tukageraho Rwanda wakubishura 89 rugarukira tukagerayo kandi mu minsi mike ikintu cy'ambere gituma twishimira tugahabwa iryo shema nuko dukora ibyo dukora nuko tubarengera ARG n'abandi banyarwanda bose ariko mwebwe muri impamvu yacu yo kubaho kuburyo umusirikare w'u Rwanda n'izindi zego zishinzwe umutekano atakaje ubuzima arengera ARG nta gihombo ni nayo mpamvu umutoza uturuta intambwe twese atubwira tukumva akavuga ati murava hano mugende mugarukiraho professeur wacu uranje kutubwira hano Dr. Dukunda avuze tukwemera ibirometere tukabibarira kuri bote tukava hano tukageraho Rwanda wakubishura 89 rugarukira tukagerayo kandi mu minsi mike muri make bavuga gusa ngo dutinzwa nuko atubwira ati ni mugende kandi yatubwira ngo nitugende abafite impamvu n'izo mpamvu zo kurengera abanyarwanda no kwereka abari abasize bakoze ibidakorwa ko batakongera ngo babishobore babitinyuke ubundi rero nkunze kuvuga ngo mu bihugu biri by'ibihangange genzi kimwe gusa n'u Rwanda ibindi bikarwanira umwanya usigaye kandi nabwo bahurwanira nabi bakaba baturwana ni mudutabare mudukize tukagenda twihuta tugashaka uwo twaba tutije n'izo ngufu dufite kandi duhabwa namwe icyanteye ikibazo gusa ni uko dokiteri yavuze ngo hari abarangije akazi hano bashomereye kandi nzi ko atari ko byagombye wenda murashomereye kubera akanya gato kuko nta kiraka gihari ariko nge nifuzaga nk'ubu hakaboneka nk'ikiraka hano nta n'izindi ngabo natwara ni nayo mpamvu mubona hano nazanye umusirikare umwe gusa kandi ishinzwe umujyi wa Kigali n'iyi ntara yose ubundi nagomba kuba nabazanye bose ariko se nabazana bakajyayo nabazana kandi muhari ntibishoboka kuko ni mwebwe murahagije rwose kandi nababwire ko umutoza wacu yadutoreje neza aranaduhahira ku isoko aduhitiramo udukoni twiza dusobanutse ku buryo buri munyarwanda wese naturiya tuvuka kubera yuko igihugu cyacu uburyo giteye igihugu kizengurutswe n'ibindi bihugu tutagiye nuko bitekereza icyo dushobora kugenda gusa nuko yatubabwiye ati ntimurengaho kugira ngo iyo ntambara rero ishoboke mu mateka y'u Rwanda Rwanda ruratera ntirukore iki niyo mpamvu rero mwese mugomba guhora mwiteguye ubushomeri rero ntabwo nubwo akanya gatoya